Bibiliya kuko ari inezeza. Umeye Bibiliya imbwira iby'ubugingo. Tugeze mu mwanya mwiza wo kwiga Bibiliya muri gahunda yo gusoma igice kimwe ku munsi. Muri iki cyumweru tuzasoma Zaburi igice cya 63, 64, 65, 66, 67, 68 na 69. Imana izatuyoboze mu Mwuka Muziranenge. Zaburi igice cya 63. Indirimbo yo mu butayu. Muri Zaburi Dawidi yari yihishe mu butayu ahunga Sawuli. Dawidi yabanje guhungira i Rama ahaba umuntu w'Imana Samweli akamubera umuvugizi ku Mana. Ubundi ahungira i Nobi mu mudugudu w'abatambyi kuko habaga ihema ry'Imana. Yahungiye i Gati aho Goliyati yavukiye. Hagati mu banzi Imana iramurinda. Yahungiye mu kibaya cya Adulamu maze ahibukirayo uburyo Imana yamukoreshaga ibitangaza ari muto. Yahungiye i Misipa y'i Mowabu ahari umunara agahora yifuza kumva ijwi ry'Imana. Yahungiye kandi i Kayira aho yitoreje kwiringira Imana. Muri Zaburi Dawidi yari yarahungiye mu butayu bw'Isifu aho yifuzaga gukomezwa n'Imana. Yararirimbye ati, mu gihugu gikakaye aho kwifuza amazi nifuza ijambo ryawe, aho kwifuza amafu nifuza kumva kugira neza kwawe. Zaburi igice cya 64. Muri Zaburi Dawidi atabaza Imana kurinda ubugingo bwe abagome n'abagizi ba nabi. Mu bihe bitandukanye yizeraga ko abamugirira nabi Imana izabaraza bakaba bitunguranye. Imana nirinda ubugingo bwacu. Zaburi igice cya 65. Dawidi ahimbaza Imana kuko itwikira ibicumuro. Ashima ko Imana yamutoranije. Arashima Imana ko ivubira isi imvura maze aboroheje n'abakomeye bagatungwa n'ubuntu bwayo. Dufite byinshi dushimira Imana, izina ryayo rishirwe hejuru. Zaburi igice cya 66. Iyi ni Zaburi baririmba kuri Pasika bibuka uko Imana yabacunguye. Banyuze mu muriro no mu mazi, ababakandagiriraga ku butaka baratsinzwe. Imana yo yacunguye abari mu isi yose. Reka tuyiture indirimbo, amasengesho, amaturo, twishimire kugira neza kwayo. Zaburi ya 67 ikubiyemo inzira y'Imana, agakiza kayo ndetse no guhimbazwa. Amahanga yose azamenya inzira y'Imana kandi bazamenya agakiza kayo ndetse bazayishimira bayihimbaze. Zaburi igice cya 68. Icyubahiro cy'Imana i Siyoni. Muri Zaburi igihe bazanaga isanduku y'Uwiteka i Siyoni baravuze bati, izina rye ni Ya, bisobanurwa ngo Uwiteka. Yageze mu buturo bwe ariko ni Imana ihambaye cyane, ibashe mu mazu abatagira shinge na rugero, abatishoboye babonera amafunguro. Yatanze itegeko rimwe gusa, abagore bamamaza iyo nkuru yo gutsinda baba benshi. Isanduku y'Imana igera i Siyoni, imisozi yose yarahungabanye. Zaburi igice cya 69. Dawidi arataka ati, ndi muhengeri w'inyanja, ariko Imana yageze igihe imuhagarika ku rutare nk'uko tubisoma mu zindi Zaburi. Yaravuze ati, abashaka kundimbura baruta ubwinshi imisatsi yo ku mutwe, bandirisha ibye n'ibye, bambaye impamvu zipfuye. Ibitotsi byamenaguye umutima, bambaye indundwe na vino isharira. Imana yarakuye Dawidi umurengezi w'imibereho n'ubugingo bwawe. Tuyoboze Mwuka Muziranenge.